ikaze kuri igihe.com ikaze ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha, ikaze mu kiganiro Culture Talk ni ikiganiro cy'imyidagaduro by'umwihariko ariko nanone kikitsa kuri topics zitandukanye muri iyi minsi. Abantu benshi barimo kumbwira ngo kubera iki nibanze cyane kuri hip hop n'izindi nyana bizaza, ndetse usibye n'umuziki tuzajya mu myidagaduro ibintu bitandukanye tuzabivugaho, kandi nizera ko buri wese mu gisata barizwamo azamera neza. Uyu munsi nakiriye Bulldog El Patron. Bimeze bite man? Amahoro. Umeze neza? Fresh kabisa. Amena. Iyo umeze neza ubundi mitavuga ngo finali ya interview irabaye wa? Ariko nta nameze neza sinabikubwira. Eh, ntagwa ndabura? Hano se ku neza kugitangaza makuru aya. Kabwira n'abafana bakamenya ko utameze neza. Oya, iyo utameze neza ufata umwanya wo kwisubira mu kamera neza, ahubwo ukazagara kumeze neza. Okay. By the way, ufite na album nshyashya wahuriyemo na Riderman. Niyo mbona iri kubica hano hanze. Nabonye na ambasaderi Ali Jado ayi posting avuga ati mwamenye ibyabereye imihanda. Comment wayibonye? Ya, nayibonye kabisa. Buriya Jado ni umuntu washyigikiye career yanjye kuva nkizamuka. Ko buriya namumenye ari mu myaka ya nyuma yo muri University Butare. Okay. Ndakeka ko yakoraga no mwitangazamakuru niba ntibye. Yakoraga kuri Sarusi n'ubundi. Ya, yarankigikiye kabisa mu buryo bugaragara cyane. Si no gukigikira gusa, nabonaga ari n'umutipu nkunda. Niyo duhuye na nyuma yabwo n'iki gihari boss ari ambassador. Aranyishimira kabisa. Abona ari n'ukuntu abigenza mu buryo mpuzamahanga. Ukabona message mpuzamahanga igezeho. Ibyo ngibyo ntago. Yo ntago ari ibintu yabo. Okay. Ubwo nyine byumve niba yayishimiye. Anyway, na album nabonye abantu benshi bishimiye, ubwo nari mpereye kuri uwo nguko ni uzwi, n'abandi benshi cyane nabonye amapost. Na album uko njye mbibona, wowe urabibona gute? Wabonye abantu bayakiriye gute Bulldog? Kuva aho na aho twayisohoreye kuva kwa gatanu, ari kwa gatanu nimugoroba. Yeah. Geza amaginga ya ngaya, feedback ni nziza pe. Okay. Ubona numbers ziri kuzamuka. Okay. Ama calls turi kugenda dufata, yaba ngewe yaba gatsinzi ni fresh. Abantu benshi majority abastari bagenzi bacu baradushyigikiye ku promoting, barayishimiye. Yeah. Ntabwo najye namvuga umwe kuri umwe, ariko abantu turabashimira cyane. Okay. Yabyatweretse ko nyine ibintu biri kujya mu murongo mwiza, abantu bashyize amakomantere batubaza tuzakora ibitaramo, tuzabona ibitaramo byayo, tuzabona ama videos yayo. Ibyo ngibyo nibyo biduhanga. Ibyo nibyo nshaka kunasubiriza. Hari ibitaramo byo kuyumurika, hari ama videos, hari gahunda na nimugoro nazamo na muri kumwe mu kiganiro, nekeza ko mu biganiro umunsi kuwundi. Ya nibyo urumva. Iyo abantu babigusabye kandi ari ubukorera aribo twahayira tape, tugomba kubikora. Ni must, ni ibintu biri ngombwa ko tugomba kubikora, kuko video turazikora kandi tubonye na opportunity. Urumva turi gushaka abantu bazadufasha muri ibyo bintu, tukaba twabona ama locations nyina ama venues twakoreraho biramutse biciyemo bikagenda neza. Inshallah ibitaramo tuzabiba, ariko videos izo ni ngombwa tugomba kuziba, tutazitanze cyane ntago mwaducika. Twaba twibye abantu twakoreye iyo tape n'ubundi. Ni igitekerezo cyaturutse? Igitekerezo ko cyaje twari turi gukora indirimbo collaboration no bita Mico the Best. Ari njyewe na Riderman n'ubundi dukoranaga indirimbo na Mico the Best. Okay. Duhurira mu bisumizi studio nyine, niho mwari muri bigiye gukora n'ubundi. Okay. Tumaze gukora iyo ndirimbo nibwo twicaye kumwe nyine muri chair bisanzwe muri kumwe, buri abahanzi iyo bamaze gukora indirimbo baricara bakongera bakayumva, bakumva koko niba aho niba hatari ikigomba gukosoka. Hanyuma tumaze go finalizing ibintu byose, tujya noneho kuganira ibyacu. Nibwo naganiriye na Riderman, ntuza na Riderman, ndamubwira ariko buriya ntago twakwiyongoza tugakora nka album. Okay. Ko studio yifite, ufite studio tukaba duhari, nari ufite time twabikora kandi mu bintu, kuko nzi capability yiwe, nzi ability wazi ibintu ibyo ashoboye, ubushobozi bwiwe nyine urwego buriho. Yaba ubwo ntago mvuga ubushobozi bw'imitungo, ubushobozi bwo mu muziki, ndavuga ubushobozi bwo mu muziki. Nyine ni umusani wabasha ku delivering ibintu kandi mu gihe gito kandi biri fresh. Urumva nta nawe yagombaga kubyumva vuba, kuko nawe
yagiye anshyigikira kenshi ahantu mu bitangazamakuru ahantu hatandukanye bamubaza mu ba rappers bo mu Rwanda bafata gute ni bande ubona bafite gutya na gutya akagenda henshi ampagarara hagagarara ku izina ryanjye akavuga ati Bulldog umuraperi mwiza kandi nanjye ndamwuba nk'umuraperi mukuru kandi mwiza ubwo hari harimo icyo kintu cya mutual respect cyo kubahana hagati cyo kubahana ya urumva ni challenge kuri twebwe ariko nanone ni ikintu kiri strong nanjye ko nabitekerezaga mu tumaze kubyemeranya ko kanya uko habaye kanya nyine ko gushyira ubwenge ngo dutekereze ibi bintu tuganiriye ibi bintu tugiye kujyamo okay ya ubwo ngubwo icyabayeho nuko twahanye yuko twavuganye iyo gahunda kwa gatanu kugana ko mu cyumweru gitaha umwe mu minsi yo mu mibyizi uzahita twataka nyine tutangira gukora records ariko hagombaga kuboneka kwanza beats ngo n'icyo giye kwa gatanu beats zatangiye gushakwa okay bigera byibuze nko kwa gatatu w'icyumweru gikurikira zabonetse okay urubwa urumva icyo uwo mwanya uri hagati y'icyumweru cy'umweru cyangwa iminsi itandatu buri wese yaramaze gushyira ubwenge kugiye yumvishe ko ari implicated mu gikorwa kandi agomba kudeliver bintu ku bintu bigomba kugenda twabonye beats mu gihe kitarenze nk'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu kuva icyo gihe okay hanyuma dukora selection nizo twakoresha duhitamo ziriya hanyuma dufata gahunda yuko buri munsi tuzadukora indirimbo ebyiri kuzi recording kuri record buri munsi tuzaduhura nyine kugira ngo turangize iyo project yayo ngo twarana set inze turavuga ni indirimbo eshatu buri munsi tuzadukora indirimbo ebyiri ubwo tuzakora sessions eshatu hanyuma dufata beat ebyiri duhana umunsi wo kuzaza kuzikora okay ubwo ikindi twari twaravuganye ukuntu ukuntu nyine topic tugomba kuvugaho urumva twabanje kuganira icyo tugiye gukora muri uwo munsi twaganiriye mugoroba tuvugana yuko tugomba gukora hatko hip hop imwe twakoze n'umuntu imwiremereye irimo message iri consistent ihora ifatika nibyo ngibyo burebyo twavuzeho cyane okay urumva burese muri iyo ako gap kawa yo kiyo minsi yahise yumva uko homo buri wese yahise yumva umukoro wiwe wariwo okay turatakanye n'umuntu wa mbere tuba turazatatize ebyiri zirarangira buriya rero mu gukora album abantu abasani bakora album barabizi ya yuko umuntu wakoze album ikaba successful wese abazi ukuntu yayikoze bikagenda iyo uri gukora album buriya indirimbo ya mbere urayikora ebyiri za mbere ugataho ukazumva wazumva wakumva ari nziza kenshi ubundi urwego ndiho cyangwa se urwego rider ariho cyangwa umuhanzi wese ushaka gukora ibintu neza kandi biganyura abakunzi be cyangwa by'umwuga ntago uba ugomba kuvuga ngo ngende akora indirimbo ijenjetse niyo byagucika ntago ari uba wabishatse ariko ugomba kudukubita ikintu kiremereye ati niyo ngiye kwandika indirimbo ndavuga ati ngomba kugenda nkandika imirongo yanjye hanyuma hariya nicyo kintu ugomba gusigamo ukagenda iyo mirongo ukayisigamo sasa iyo utaje ukayumva ukumva vibe n'iki byose igushimishije tuvuga none ariko none ebyiri zikurikira nzabigenza gute zaba zimeze gute bwo none okay then ukahita none uka uzofite imiriro wasari uvuga uti ndabugradinga bijya kurangira boss n'abandi babikora ariko ngiye bijya kurangira none mu ndirimbo za nyuma nasaze ndi nayumvishe n'ubundi za nyuma n'amashanyarazi uko nguko bigenda so urumva niba twarakoze ebyiri za mbere ku munsi wa mbere tukagenda tukicara tukazumva agacamo indi minsi byibuze nk'ikindi nk'imindi minsi nk'ine tugafata undi munsi tukongera tukataka izindi ndirimbo ebyiri zibaye enye abantu bamaze kwinjira neza mu noneho buri hagati mu gikorwa ahandi uvuga noneho ntago ushobora guhagarara tugomba kurangiza ruko ntuzi umukoro twihaye urangiye yego ngo twese twanshe na de kuri noza third session tuhita dukora izindi ebyiri then tura closing turavuga reka tudelivering ibi ngibi ya turebe ushobora gukora byinshi ntibimere neza hakazamo n'iki kuko buriya nka bimwe nari nkubwiye ushobora gukora indirimbo ntibe nziza abantu ntibayikunde
ariko buriya abantu no hari zawe zindi bakunze buriya ntagaba ari kumuhanza batashatse gukora indirimbo nziza ahubwo hari nka mood yarari mo wenda ita cyangwa si itahuye itahuje nuko na vibe undasanzwe bafite wenda igatuma isubiza inyuma gatoya artistry yiwe ubugenge bwiwe cyangwa bibaho ushobora kwandika indirimbo wenda cyere ubundi byabagaye babantu akandika indirimbo banwe amaro ndaje mukaje dusubira muri experience ya cyero nakandi ugasanga ugasanga indirimbo banditseho wowe umwenge nayo hubire n'indirimbo banditse uri soba yabagirenze ni Yesu ya buri yose ikugira ukuntu abantu bayakira mu buntu okay urumva nyine hari yo shobora kwandika wananiwe wenda no mu bundi buryo wenda uje muri studio hari izindi gahunda waciyemo n'umubiri bwa wananiwe uri mu mubiri cyafite n'ibindi bibazo mu mutwe ushobora kuba utari gutekereza ngo ibintu bishyire ku murongo neza akajya wenda na rush ibi uri gusiganwa nabyo usanga hari byo ta deliver binze fresh so ubwo rero ni uko nguko bigenda niyo processing ibicamo kugira ngo nyine album ikorwe cyangwa umuhanzi a delivering indirimbo nziza ashobora kuyikora atari muri mood nziza yasohoka abantu bayikunda. So gukorana na Riderman hari mwese muri abaraperi navuga ko banini mwigeze kwanza no kukanyuzaho bimwe muri hip hop mwita beef abanza ari no havuye kuba hano banza mwarapezanyije mugasaga na watsimbura oya buriya ase byarangiye gute wa muganiwe oya bira ni ibintu rega by'ubwana kenshi bya mabifu mungu wese uri mu myaka 2023 abayumva ari agasora abayumva ari umuntu urenze abayumva ibitekerezo bye ari byo bya mbere abayumva ari we bogari muri East Africa abakobwa bose ntacyo bamubwira so ya ukumva nyine urashyushye nta wanya agresa nta wambwira iki ngiki simusubize ya trotema gake nabyumvishe ngomba ku responding back ariko iyo umaze gukura usanga atari byo byangombwa mujye mubiganiraho mukibutsa ya myaka urumva ntago tubiganiraho kuko ni ibintu buri wese yabitekeje yumva ari ubwa harimo cyangwa ibintu nyine by'ubuvono kuko iki gihe niba turi gukorana business mubitekereza bukavuga birabyara ibintu by'ubwana kuko urumva ubuzima busanzwe buriya ushobora gukora ikosura umwana w'imyaka 20 sosiyete ikakubabarira ati n'umujene aracyari mutoya ukarikora iryo kosa nanone ku myaka 22 cyangwa n'itatu sosiyete ikakubabarira nanone ikakumvira aracyafite amaraso ashyushye 25 n'itanu n'itandatu ari kuri azakura ryari 26 azakura ryari iyo bigeze muri 30 ugikora same mistake abangu uriya n'ingeso niko yabaye niko cyabaye noneho noneho iyo ugeze nko mu myaka dufite ukabikora bamaze kurenga gatatu nuko ugera ahantu bagahita bakinga imiryango bavuga ati reka kuvuga ngo njyewe umupapa w'abana mfite uko bangana na gatsinzi ufite abana nawe nkabenda kungana nk'abawe tukicara ngo tujye guterana amagambo turi gutukana tukajya gushondana mu miryango cyangwa mu turutse two ku mihanda kamwe ntabwo ari ibintu bigaragara neza nk'abantu ku bantu nyine bari mu kigero cyacu bajya bavuga ariko ko ari culture hip hop daga ni culture ariko serika nkubaze ubu ko ntuzaka Kendrick Lamar na J. Cole urabyumva muri iyi minsi ariko nyine bigeraho bigahagarara burerega urumva bishobora no kugira na impact muri mu miryango yabo kuko urumva hari ibyo Drake aba yaravuze kuri G ibyo G aba yaravuze kuri Drake urumva nkiba weda Drake agiye akavuga ngo Kendrick Lamar ngakubita umugore wiwe hari nk'abantu batari batatekereza nko kuri iyo situation yego ariko hari nk'abantu bahita baba aware iyo situation ari nk'abashuti wenda baba umugore bakajya ariko se mane nika koko aragukoma bijya biba cyagasanga n'inzego zibyigiyemo inzego zibigiyemo zitangiye kuneka ibintu wenda byanabayeho abantu bashobora kugurukana uko buri umugabo n'umugore baba bafitanye za dosiye nini cyane utabasha kwinjiramo ngo umenye ibyayo ariko urumva nyine bizuye akantu katari keza bizuye akaboze nuba ngo beef bishobora kuba ariko tewe nuko n'umuntu na marketing wenda ashobora kwikuramo ariko njye uko ntekereza
music yanjye ikiri based ho ntago uruhande runini cyane ari beef. Okay. Abahanzi yo bari muri studio bari gukorana project nkiriya akenshi rero nige baba nacungana. Hari indirimbo zitagiye zisoka kubera ko nk'umuhanzi akakubwira ati kanaka yakoze umuzigo numva arankomye nanjye musaba ko twasubiramo indi nanjye ngashyiramo kugira ngo yumve. Zirahari nyinshi, hari Medina Diamond, hari yo bajya bavuga Christopher na Medi zagiye zibaho. Mwebwe ntago ariko byemeza muri studio ntibya gusaga gukora cyane kugira ngo Riderman atagukoma. Oh yeah. Urumva Riderman rega tumaze gukora indirimbo nyinshi. Twakoranye indirimbo guhera muri za 2011 cyangwa na 10. Muraziranye buri wese azubushobozi bwute. Urumva ya urabizi ko turi ngine buri wese ari competitive. Buri wese agomba kuba ku deliver winga highest y'ibyo. Urumva nyine ubwo nukujya mu ngunu kicara hari n'unda kicara hari yagafata intuza yo. Umuvuga uti koma nanjye nkore ku bwongo. Ariko kuba ko ngine urumva kwemera kwanza kuba mwayikorana. Nuko uje utari ku rwego rwa Riderman uko mbitekereza na ntuza yiwe na grandeur yiwe nini bwiwe. Ukabimo proposa. Abyumva yo tape nta kindi zakora umva ari nkawo uzabaye. Yabaga ati ninje nyine. Buretse tuzabiganira cyangwa buretse gato. Ndacyari bizari zindi projects zite mu rwego rwo kukunaniza akagushyira kuri pending list. Ariko we bihita bijyana. Hari nk'ushobora kubimubwira akavuga ati uyu muntu bishobora gucamo bishobora gukora. Niyo mpamvu natwe twabiganiriyeho yaba we yaba ngiye nkumva yuko koko ari ibintu bishoboka kandi byaba successful. Yeah. Okay. So album tuyiganiriyeho bihagije ngira ngo reka nsibuke gatoya ngira igice cyihariye muri Catch Talk cyo kuganira kuri ku muziki cyase ku myidagaduro muri rusange. Injya na hip hop uyu munsi uyibona gute? Uyu munsi hagaze gute muri music industry y'u Rwanda? Injya na hip hop yewe ko mbibona amaginga ihagaze guma kandi neza. Okay. Harabura arabura support y'akantu gatoya ya support iri monetary y'amafaranga. Umuntu washora amafaranga mu baraperi akabakorera video zo kuri plage bari mu mayach. Abantu batipe nabo birya cyane bakagukubita ibyana bifite ebana nyashi zivuze ubuhuru ebana bakagukorera video nziza ngapeti batanga ntuza nziza batanga quality music ku rwego njyewe abajene b'iki gihe bari gukora hip hop kandi babikunda abo ngenda mpura nabo bakora music nziza kuko nakubwiye ni market iriho competition yo ku rwego rwo hejuru yesa arashaka kuza imbere akumvinke wa mugana uko baba benshi uko bahanzi bagenda baba benshi uko muzagenda mubona abahanzi bazima banyabo nabimwe nabwiye harimo abahashi harimo abahanzi aje mundu agakomoje ngira ngo ni joke wari ukomeje uko baba benshi uko music banini ku ruganda ruba runini ntacyo bitwaye ni byiza nibyo bizatuma no muhanzi ya muhanzi agira icyo ayunguka kuko bazaba jonjuremo bahashye. Abahashye subundi ni bandi bashaka kuvuga hari. Urumva hari abantu baza bon. Ari ubuhanzi ubundi urabyumva ubuhanzi. Sinzi uko nabisobanurira abantu nyine batari muri monde y'ubuhanzi. Ubuhanzi ni freedom. Ubuhanzi ni ukuba nyine wowe ukirekura ari wowe daboji bakabazi ko ari daboji nyine ukagenda ukicara hano ugatekereza ikintu kiri different n'icyo abandi batekereza. Ariko so far giye byo mbona hano ku isoko umuntu arakora ibintu ngo kubera kuri yabikoze urumva naga ari umuhanzi ni umushishuzi n'ese ubwo urumva ari umuhanzi nyine wapi kwera ko aje mba kadurag ugasamu abantu bose mbaye durag. Wowe urango ntuzakoze ibi ngibi. Ngomba gukora kuriye. Ntuzakoze hit meze gutya. Ngomba gukora kuriye. Wowe kugendera ku byo bon ariko birana shoboka ibyo ngibyo bya za trends n'iki byose. Ariko ntago ariko nta nubwo ari no mu Rwanda ho nyine ngomba kubyemera ko ndi old fashion ndi wa kera wenda byanenze byananciyo ubu kandi no mu Rwanda gusa no hanze byarapfuye kirya gihe wari ubyutse wumva birakurenze ari gihe nyine bigufata nka gutyo kuva ugomba kubivuga abo byababaje batubabarire ariko abashi bakubabarira cyose cyo ntiwari ari nabantu aba abafana baba ariko nawe niba uri umufana w'umuhanzi nkavuga nk'ibyo bintu bikakurya ubufite impamvu bikuriye ubwo buzi ko ari umuhashye
Probably, yeah. Niba kuchi wao bikurira umufana. Eh. Waretse bikarya abahanzi gusaba kisobanurira ibyabo. Okay. Yeah. Uruvuze uti hip hop ihagaze bw'umuyu munsi mbere. Ya nkurikije uko mbibona nje magiga ya. Ugeranyije n'izindi njyana? Oya buri ubwo ndakuganisha afite injyana ari injyana ziri hejuru hari ziraho ngaho hari ziri hasi hari nizabuze ariko bigomba kubaho kuko na hip hop ari yigeze kuba hejuru aho niho najyaga hari giye R&B yigeze kuba hejuru ariko mu bajya bahanga bagira slang ivuga ngo buri nda igira umuntu bana ubwo ngo nyine uyu musanjezwe niho yeye kumwe zibazihagaze kuri trottoir zitegereje hari giro akaba ariyo baremuza bagaragara ngo ngenda ubwo ni abari umuntu wayo. Anyway, hari giye byageze waruko bikomojo hari giye byageze hip hop irayobora ndibuka mu myaka za yaza 2007 uza deja byari fresh kuzamura byaje gupfira he kugira ngo noneho izindi njyana zidomine arabo tugane bakavuga ati ariko hip hop yaranagambaniwe ubu yibona yaragambaniwe nawe meranya n'abavuga ibyo bon ntago byabura ariko urumva jewe hari nka story gato mfite aravuza abantu bagira ariko ni nabantu ni nk'imyumvire bagenda baseseka mu mantu ideology cyangwa se za propaganda niba ariko nabyita hari giye nigeze ko ndirimbo za gospel nigeze kuba ndi too religious cyane mu minsi ishize cyagenzura turimbo twe tu gospel kandi zari nziza zirimo na message nziza hanyuma tipe yumvishije ndirimbo undi bon umuntu nyine umuntu uri mu mana wumvishije ndirimbo undi muntu nawe pretending akuba umukozi w'Imana yeah ambwira wumvishije zira ndirimbo uri amuhungu yasohoye wumvishije ko nari twiza ngo message nziza ubutumwa burimo ni bwiza ngari ku injyana abukozemo ngo nicyo kibazo already we yamaze kumva ubutumwa ko ari bwiza ntaga ari cyo kimushimishije ikibazo ni injyana ikibazo ni injyana no urumva ko we ibyo nawe bitandukanye no gucagura n'ingenga bitekereza cyangwa amaca kubiri yeah already ubutumwa bwumvisha ariko ni nko kuvuga ngo yanguriya ngo twagakabaye dukorana ariko ngo igihugu avamo gafite ubushobozi ariko ngo igihugu avamo ntaga ari sawa umuryango akomoka areka zivuye ku bihugu arashoboye ariko umuryango ngo nuwo kwakanaka yataza kuba kwakanaka byari kuba isa yatavuka kanaka twakora ari ya twakora kuba ni nk'iyo myumvire nyine abantu baba bafite kuri hip hop ngo muziki ngo message ni fresh bari kwinjyanira kandi already message wayumvishe zako nanga ibindi ntago twese tuzambara amatisi ntago twese tuzambara amabubu hari umugore ugira imirimba kumva ko yakwambara bino by'amabubu gafunga bya bitenge by'abantu ari bimeze neza cyane harundi utekeza kwambara bino myenda y'amajipo y'amansemble n'iki byose amakostime agafunga agashyira udushenete twe twiza ari umugore mwiza ukabona biramubereye baravuga ngo hari nundunaga makamini ukabona ni neza hari nundunaga makamini n'iki byose biterwa na guye umuntu baravuga ngo degustibus et coloribus no disputantur uvuga ngo ni kiratini de gu et de couleur on en discute pas nyine guza abantu suga ko kantu abantu barakumvisha icyo kiratini baracyumvisha asa wize mu seminari arutuntu gitunaga mu seminari ariko vie wanjye yisemo yaje ni utukunagamo degustibus et coloribus no disputantur et de couleur on en discute pas okay mu Faransa nyine niho kuba ngo iyo amabara uko njewe ntago ushobora kumbwira ikintu kiraryoshye nkakubwira ati wapi nyine imboni zawe sizo zanjye ntuza zanjye sizo zawe niho nahurizaga n'abandi akubwira ngo injyana ngabona ko injyana ntago ari nziza ariko ngo ubutumwa message ni sawa warashaka yuko iyo message nzaza kuyitanga nanjye muri afrobeat cyangwa muri R&B oya arashaka ko nyitanga nka Israel Mbonyi kandi ntago nashobora kuririmba nka Israel Mbonyi ariko nshobora kugira kubirapa ushobora kubirapa nk'ibyo Israel Mbonyi avuga kuko ndamutse nje nkaza kubyigisha kuri ntuzariye imbere kuri tabernacle cyangwa kuri altari nawe wigishiriza akurusha public watangira kurya beef kandi waravuze ngo nzabivane mu njyana yanjye okay babitekereza nk'iyo logique yabyo okay
Yeah. Oh, good. Muri macyana wewe wemeranye rero ko habayeho igihe cyo kubona injyana iri hejuru bakayirwanya. Oya, habaho imyumvire abantu bakera, ibintu bya kera abantu bagasirimuka mu bintu nyine biri bigaragarira amaso ariko buwenda nk'indani ntibasirimuka. Basanga yeah. Umuntu yaragiye yarasirimutse ahandi ariko ntashobora kumva ko hip hop ari umuziki. Yeah. Okay. Hageze igihe rero njya nirinda gukoresha ko injyana yaguye kubera ko injyana n'ubundi abantu bari bakiyikunda. Ahubwo hageze igihe ahari mwe mwayikoraga musa n'abacitse intege. Cyase musa navuze n'abagenzemo gake no gucika intege simbyemera. Musa nabigi habaye iki kiri yagiye guhera muri za 2012 kuzamura mwasaga nawe mwagabanyije umurindi. Imirindi yanyu tutakiyumva. Urumva utakibona ya utakibona ya ya vibe ya rutura. Oya ya ntuzo ya ntebe wicazwagaho utakibona ya ntuzo ya za opportunities zose bazikwatse bagukuye hamaboko. Ugomba kugira akantu ko gucika intege kiba kigoye cyane ahubwo nukongera kugaruka. Kandi kigwara cyane nuko ubaza ngo ningenda nkagaruka nzagaruka mfite imbaraga zingana gute. Okay. Yeah. Ngomba kuza niteguye. Ngomba kugaruka none niteguye kuko urumva already ubizi kufite abanzi. Ubizi kuri mu kibuga utishimiye cyangwa se ari imihangana rikomeye harimo backstabbers abantu bagutera ibyuma baguturutse inyuma harimo abantu gossiping mu bavugira mu matwi bimeze gutya gutya na gutya. Yeah. Ugomba kuza witeguye cyane. So icyo gihe rero urumva nanone itsinda ryacu rya risenyutse rya TG. Okay. Amatsinda yandi yari yarasenyutse abo ba Riderman na za UTP zabo zarasenyutse kandi rya ritsinda rikomeye. Yeah. Abandi bari bafite ba Kate bamaze kugenda. Kate yari umuraperi mwiza amaze kugenda. Nigiye cyageze na diplomate na waragenda mu Rwanda nawe kandi yaravuye mu gihugu arimo baraperi bakomeye cyane afite ama hit menshi. Okay. Urumva hajemo nyine akantu ko kumwenge munini ikintu cyo kibresha hagati muri ntuza. Urumva bo ngabo bari abantu barabasinia muri icyo gihe. Yego. Bari abantu bari hejuru bari kuri top bagomba kurwana ishyaka no gufata ibendera ry'injyana. Yeah. Urumva niba bibayeho hagomba kuba gucika intege. Ngo rero hari abantu twese ntago tu behavinga kimwe hari abacika intege bagahita bagahita baryama bakarambarara. Hari urwana akavuga ati ntago ndi buryame hasi. Ndi buryame. Cyangwa gutya. Okay. Yeah. Nuko byagenze urumva none n'abandi babona ko wacitse intege. Hano isi turimo iki gihe. Ntago turi kiri muri hasi yo kuvanga umuntu agwaze gufate ngavuga ngo ndakuzamura cyangwa ndakweguye wigo. Ararekuru zimenyere nange narirwarije. Okay. Nubundi imbehe yabaze kujya abantu benshi cyane utazi kwaba uwinyongera. Eh. Abyabindi umuntu muri iki gihe modoka imugonga. Yeah. Aho kugira ngo abantu baze kumutabara bagafata ntuza bagafotora. Bagafata amafoto. Amafoto akavuga ngo we bana kanda gatwikisha bwa mbere. Ninjye breaking ino manuka. Nakarinda pfa cyangwa ndakavuga ati sekuno tsotse mu rugo meze uriya muntu namuterura nari amaraso afite. Yeah. Arafu ndahamagara polisi. Reka mpamagare polisi birwarize. Nta no kumwegura gutya byibuze ngo umuhereze amazi byose ni bake babikora. Yeah. Kandi siruto bakora ibyo ngibyo batubwara nk'ubwo butabazi. Nabantu baciye bugufi banaciriritse. Uko utwaye imodoka hari agaca ku muntu akoze accident hari. Kujya parika ajye kumwegura. Parika mwegura mushyire mu modoka amuhe n'ubutabazi bwihuse mugeze ku bitaro. Cyane bacyaka. Ahita amagara polisi atinyuze ku muntu aguye. Kandi wamushyira mu modoka ukamujya. Aristo bigeze kumbaho yewe no bita Tino. MC Tino tuvuye ahantu muri concert nizagumaguma. Tugera hano hirya kuri Mitchells. Dusanga abantu hari umwana w'umukobwa imodoka niba ari imodoka mukubise ikirukanka ahita ikomeza ari Nyabugogo Mitchells n'ari amanuka ajya Nyabugogo. Abantu bose hari nka sayine z'ijoro. Abana bato b'abakobwa bakiri kwisohokera abajene b'amakupe bafatanye. Yeah. Tubona abantu bose ari kumurimo babuse banze kumukoraho kuko n'umukoraho already uraba wishe swag yawe ntago uri guze gukomeza ntago ubugisohotse kuko amaraso yari ari kuva ni ya maraso bapyiririza ubona ari kume urabona nk'umutsi wacitse ukuntu abakubi wacitse none isura yose yari yabaye damaged byatari. Kira tino turavuga tubura ikintu tuvuga ubu ngubu uyu mwana turamusiga ahangaha tugende nubona ukuntu ameze tinaravuga wapi
turamutere tumushize mu modoka ni na taxi voiture twari twateze yeah kuko imodoka yari amugonganye naga naka boyfriend kiwe none bebe we yangiritse cyane none aka boyfriend nako bagakupesa kaguru karyamye hasi ntawo kabasha kugenda kari kurira ubwo twafashe umukobwa tumujyana ku bitaro tumufite mu maboko gutya ubona ari katari ubeho kabisa none kubera gucanganyukirwa tumujyana ku bitaro by'abagore hano ku muhimu ibyaza hano ku muhimu eh kuko nibyo ikintu nibyo byari hafi ari hafi adutere baratubwiye ati reka hano ntago tuvuga keka nibaje kubyara nibaje kubyara turamwakira ariko hano ntago tuvura indembe turabasara nubwo twari duhagaze natwe rwagwa rukeya turabwiye ati mwaba kaita simwe bwego mufite amapamba mufite iki mufite inshinge nandubwo muwa kumutera ikinyawenda n'uburibwe bugabanuka ariko wabonaga ari unconscious ntabwo ari kuba n'uburibwe bwumva uko yari yamaze gutaka wabonaga ameze nkaho yataye ubwenge gusa ari kumva ko agihumeka mani baratunaniza tura ebana turabakatira tubana no no natino nawe eh nawe buya ni mubi cyane ndi fandi mpamvu yiwe ni we watunye Jesus asenya okay ya urumva umunyarwanda kazi ebana cyoko batubwiye ngo bagiye kudambira se tumujyane kuri ntuza aho ngaho hari ambulance umujyane sashi ubwo niho hakurikira tugomba no kumukurikira tukamugeza kuri ntuza kuri sashika tumugejeje kuri sashika bahita mujyana muri Suez intensif ari abajyana indembe noneho tugira ngo tugomba kuguma aho ngaho nimwe muzanye umuntu ndagomba gutaha none drip yanjye yose yari abaye amaraso ntanahandi hantu nari kongera gukatira kandi uri cyamamare kwa muganga n'amaraso ni ikintu ibikora oya ntago ibyo by'ubwamamare byari byavuye oya ntago ibyo wari urimo gufasha jewe ntago ibyo by'ubwamamare ngiye bitwara mu rugo jewe ndi umuntu usanzwe okay kuba narabaye kumenyekana ibyo ni ubushake bw'Uwiteka ariko ntago bizambuza kubana n'abantu jewe abantu bandi mbarusha kuba nakwandika imirongo ariko nabo hari ibindi byinshi bandusha gituma ngomba kubakenera service yego nshobora kwicisha bugufi imbere buri muntu ariko icyo nangana ku muntu yakumenyera nange buriya nta muntu njya mfa kumenyera tutaziranye cyane cyangwa nta hantu tugonganiye wapi urumva rero iyo story yaje kurangira gute twagezeho nyine turasohoka mu bitaro turigendera umusista baramusigarana turataha umuntu ajya guhindura imyenda ariko akana kaje gupfasha yo ariko afite nk'imyaka umenya nko muri za 18 19 mwaje kumenya makuru ko kapfuye aho sorry Rwanda kazi karapfa ariko abantu bari batubonye nge na Tino tumufata barabwiye atari ku mutipe runaka na runaka niho bajyanye umwana kwa muganga ariko umuntu wamugonze abamotari baramukurikiye baramufata abamotari babaga baparitse kubera ko babaga ku mihanda kukabari urano tugezweho abari abamotari benshi abantu abamotari bese bakurikira modoka barayirukanka bayihagarikira kuntuza kuri hari ya Nyabugogo umunyarwanda kazaza kwitaba imana hanyuma hanyuma y'iminsi 5 kuhera icyo gihe nibwo yapfuye oh sorry wabo barantumaho kari nakantu kumenya ko akabucuri wabo barambwira ati wa mukobwa atabaye wapi ntago yabaye kuko sinari muzi sinari nzina rimero na banahamagaye mu buryo gutunguranye yeah yanjya mu nsanga baranamushyinguye njya mu kiriyo umunsi umwe gusa nyine ariko urabyakira nyine urumva ntago baguhamagara ngo wange kugira ibyisi rero nta wakwegura ubu ngubu so kwikina ariko biragoye cyane ko muri ise nyine abantu ukuntu bameze muri iki gihe buri wese yirebaho neza yabaye nkeya kabisa ya ntago mvuze ko ari abantu bose ari abantu babikora oya ni muri rusange ubu generalize bamwe ariko nanone bakavuga bati n'abarapera ubwabo nabo ntibarishyashya muri nubwo hari abandi babigendagaho cyase bateguraga iyo migambi nabo ubwabo ntago barishyashya bari bameze nk'abigambanira wowe nawe niko wabyemera bon erega reka nkwereke bro hano biragoye ko avuga abantu bose muri monde ya ntuza ya show business bameze nk'ibisambo bose bameze nk'impyisi buresa abashaka kwiba ashyira kurande b'urushundi abazi niko bameze urumva noneho twebwe nta uri mwiza muri abo ngabo bose nawe urabazi bigiye kinini baba ba managers baba ba promoters baba baki bose baba bose baba abanyamakuru baba ari abakomisioneri bo mu bahanzi n'abaki bose bose baba bafite
tw'utunyanga tw'utumaguye utunama tudasanzwe bategura tugira ngo babaniru cyangwa babazamura uyu nguyu urumva iyo atangiye kubamo ibintu byo kugenda kuvugira munsi y'igikari haba harimo uburyarya n'ububwa bwinshi cyane. Okay. Nawe rero ugomba gustandinga your ground, ugomba guhagara ku rwande rwawe nk'umugabo. Niba nta tsinda ufite rigomba kugushyigikira rifite imbaraga. Nta wundi ugomba kukurwanira usibye ko ari we ugomba kwirwanaho. Kwirwanaho rero aba gufite kundi nuko iki. Icya mbere ni urugambo, icya kabiri ni udutendo. Kata ya nyuma niba ari intambara irabaye iki rwose. Nakubwiye ko ibyo byajyanaga none n'imyaka umuntu yabaga afite. Kuko uyu mwana iyo umuntu akiri muto yagufata imyanzuro muri situasiyo igoye nk'iyo ngiyo, urumva nta management dufite ntaki. Barahubuka twarahubutse sometimes ariko kuba bataratekereje no kuvanga icyo kintu aba bantu n'abana reka tubihanganire gutya kuko si twe twabikoraga gusa n'abandi babikoraga ariko bafite nka management zabo zikabikaruma zikagenda zisaba ibyo ibyo bintu nibiye byinshi. Urumva rero urebye ni nk'icyo kintu cyagiye gituma njya twebwe abarapera ibyo bintu bitubaho icyo cyasha kiraza kirahita ariko buriya njyewe imyumvire yanjye nuko ntwara ibintu numva ko byabayeho kubera ko ubwo ariko Uwiteka yari yabishatse. Hari igihe n'ubundi ukuntu twabaga tumeze n'amaraso ashyushye umuntu yabaga afite byashoboka ko washoboraga kuba wagera no ku rundi rwego wenda bikagendana gutya. Buriya hari Imana ishobora kukwimikiza, hari ikibikurinze. Ubayeho rero wowe wanze kugwa ngo uryamurambarare n'ubundi still wagumye uri aho ngaho. Haza inonita young generation cyasaba abajene bashyashya za 2015 urumwe mu bantu bababonye mbere iriya generation wayibonye gutse man bari abajene baje bafite imbaraga cyane. Baje bafite imbaraga baje neza cyane. N'ubu bamwe muri bo barabikora neza. Usabya bindi nakubwiye haba iyo amatsinda atangiye gutandukana abantu batangiye batangiye gutandukana ikintu kigabanuka imbaraga ziragabanuka. None nibyo nkubwira imwe bavuga ngo beef ni nziza mu muziki. Urebe uko bagenda batangira guterana ubu beef batandukana niko buri umwe ubutware nako itsinda rigenda buri wese ajye agabanuka muvudo ko bari bariho n'imbaraga za buri wese iyo mutatanye. Habaho imbaraga zigabanuka. Ubu rero hazabaho ikintu cyo kuvuga ngo uri fort, uri talented cyane, uri mature cyane muri business ya music cyangwa no kuba tough mu buzima. Okay. Ni uza grinding, ni uza surviving. Abazagenda basigara kuko itsinda buriya ntabwo amatsinda yabantu bashobora kuzamura. Bamwe bavamo abandi bagasigara. Ntabwo ari ngo ni ukubaryamira, biterwa na ntuzi ufite n'inzara ufite y'ubuzima n'ubuhigi buri muri wowe. Uyu munsi rero uyu munsi ubona niki nibihe ubona bikwiye gukorwa cyase gushyirwamo imbaraga surtout n'abaraperi kugira ngo situation ihinduke kugira ngo uyu munsi umuraperi nawe yumve mu b'imbere mu muziki w'u Rwanda yumve ko abone ko nawe ntacyo impande zose yaba ari abaraperi yaba ari society yaba ari abanyamakuru yaba inzego zose ubona ari biki bikwiye gushyirwamo imbaraga kugira ngo n'umuraperi yibone kwayo meza. Icyo na mbere nemera nuko icya mbere ari ugukora cyane. Okay. Ubwo rwo n'uruhare rw'abaraperi icya mbere ni ugukora cyane kabisa. Okay. Bagiyewe nk'ubu ariko reka ndeke kuvuga kuri ngiye gukora cyane buriya kandi no gushyira hamwe bitanga resulta nziza cyane. Okay. Mu minsi ishize nakoranye indirimbo n'uwo bita Bruce the First. Okay. Na Ish Kevin na Kenny K Short. Okay. Ntuza Gebge. Iriya ndirimbo yagize ntuza nziza cyane, yagize feedback nziza kubera ko ari joint y'abantu benshi kandi bafite delivery nziza. Hari n'indi yari yaraje yitwa ya Betray na Ish Kevin yitwa Crew. Okay. Yari biraho. Okay. Urabona nk'iyi tape dushyize hanze abantu bari kunze. Habonetse nk'abandi baniga bagenda bahuza imbaraga. Ku ruhande rwanjye mfite n'izindi ntuza biri inyuma. Izindi project ziri inyuma kuko njyewe naravuze niba runaka atazabikora njyewe nzabikora. Okay.
jewe nzakora ibyo ngomba gukora kandi nzabikora nk'umwihuzi. Niko jewe burandi nizo misiri koga nta yindi ya. Niyo plan yanyuma plan zageze kuri Zed nahere kuri plan. Ugeze kuri Zed. Zed ni ukubikora nk'ubiyahura. Ukubikora nk'ubiyahura kuko nta yandi mahitamo. Nagusubira inyuma. Yeah. Okay. Ya ubwo rero abari nk'ikintu cakumvisha nabandi ba gene bose ba bashaka gukora. Mhm. Uko buriya ikintu cyo muri kimwe mu buzima kibaho yewe ntago nya navuga ngo muri music yo mu Rwanda ngo bizagenda gutya na gutya akeza karigura kandi buriya nta bajya harakagambo nya numva kuri radio Rwanda bavuga ngo nta munyagara nta cy'umunyagara ibaho nta faranga ry'umunyagara nta faranga ry'umunyagara ribaho niho bwo ngo nta kazi kadahemba nta kazi k'umunyagara nta kazi k'umunyagara nta faranga wapi nta kazi k'umunyagara kabaho ubwo ngo hari icyo nakubwiye ngo nyine nayo nkumaze kukubwira gukora cyane gushyira hamwe gukora cyane ni ngombwa ko akazi k'umunyagara urumva nukora cyane ko bimeze kose wabo wemera imana wabo wemerera muri universe wabo wemerera muri buddha hari imbaraga zizava hano utazi zize zigufate zigusunike niba wenda zishobora kutakugeza aho wifuza ariko harawo zizagukura zikugeza ahandi bitewe nako kazi wakoze kuko ntago izo energy wazikoresha nguwiteka birebe abyihorera uko gendemera imana cyane n'abantu bwabo babireba ubwo kutemera imana nabantu babireba bakabyishimira bakavuga ati uriya mwana arakora ko n'umuntu waguhereza amahirwe muri izo nzira ahagenda aboneka opportunities baravuga mu cyongereza ngo hard work beats talent gukora cyane bishobora gutsinda ufite uri talented umuntu akaza ko akaba ari talented abantu bimubwira n'iki akaba yakwirara akaza undi mwana agakora gukora cyane nk'umusazi wowe ushobora kuba ufite talent ugakora utuntu duke ariko tukaza tumeze neza yego undi mujene akaza agakora ibintu byinshi cyane ebana akagaburira abantu bose wenda urumva hari example hari restaurant zibaho ugenda bakaguhereza utuntu tw'udusereri tune n'iki byose n'iki andi batanga amateke uduce tw'amateke tubiri n'akanyama ari utunyama duki uduspageti utuntu tungana gutya duke turaho ngaho ugatanga amafaranga nk'ibihumbi mirongo itanu ufata wenda cumi na bitanu cumi na bitanu hakaba hari kandi restaurant ifite nyirayo akaba ari nundi uvite restora ubwo kubita ngoze wiyarurira n'inyongera akagaburira abamotari bose bo muri Kigali urumva nawe afite restora ugasanga ni umukire kukurusha afite restora icuruza ibiryo by'ibihumbi 15 ariko akagaburira abamotari bose b'i Kigali ku bihumbi 2-5 fly yawe urumva wo mukubye byibuze 3 times nikuvuga ngo we yungukiye mu kuge waravuze iyo restore yagize nini uburyo abamotari bose bariramo we ka restore kawe kangana gutya arimo abantu bakeya bahenze so ugasanga akurushije kwinjiza ibiceri byinshi sinzi uko ni wabyumvise nabyumvise cyane ushobora kubuzi gukora nako gukora utuntu ugafinyora cyane akakurusha gukora cyane ibyo ngibyo ndabyemera ko bibaho kabisa bya hard work this talent we wagiye muri hard work yewe ubu ngubu nibyo nemereramo nibyo ndi kwemereramo muri iki gihe kuko sinakubwira ngo ni ngiyewe ngo ufite ibiri fiyere cyane ariko ndi mu kubyigana meze nk'umunyonzi uri guca hagati ni ntuza wabivuze ibyo ni Thomas Sankara wabivuze mu gihe cye cya nyuma yari yaramaze kubona ko afite abanzi benshi nyine bashaka kumuhirika kubera kuribuka ko yari yararwanyije imperialisme y'abafaransa akatira abaperezida b'abafaransa kandi akiri umujene ashaka gukora ibintu nyine byo gukira abanyafurika hamwe nyine urumva yari umujene nawe yari umufanafurikaniste kimwe na ba Mandela na ba Nyerere cyane kuko yari afite amaraso ashije ko yari akiri muto urumva bamwishe afite byibuze nka transeta agera ahantu abona ko abantu bose ari abanzi biburiwe ko bajya banavuga ko uriya mugenzi we wamusimbuye yari ari mu bantu bari muri komplo yo kumuhirika aravuga jyewe ahantu ngeze n'ubundi singomba guhagarara singomba no gusubira inyuma meze nk'umunyonzi umusikiliste uri mu kayira kegeranye kangana nka gutya ku mpande zose
hari imifatango radamahwa aye banajomba jombya meze gutyo ukuntu rero bimeze ntago nshobora no kuvana ikirenge kuri pedale ngo mpagarire ngomba kunyonga nguru ni nkugura amahwa aranjomba kuri buri ruhande nta indo busyo nimwe mfite sibyo gukomeza nkanyonga igare kugezaho mwuko nshireme nka nubwo ngo ntago ndi busubira inyuma ku byemezo nafashe n'umuhanda yari yarafashe nkuko rero ni nkayo nanjye mentalite manshaka kwishyiramo ngo ngendero nkavuga ati simfite kuzongera gusubira inyuma simfite kujya ubusho imbaraga zose ngomba kuba mfite ngomba kuzirunda muri ibi bintu sirtuko music wenda ni nacyo nchoboye cyane sivuye ngo nicyo nzi kurusha abandi ariko nicyo nchoboye cyane kurusha byinshi mu byo nzi nakora okay ya aho ngo rero naboneyemo amahirwe why not ntabonera ha menshi kurusha yangaya se ngomba kubirevinga mu byo nkora abirevinga ku mumana cyane hanyuma abantu buri imana ikorera mu bantu gato turi no kugana ku musozo mfite no tubazo twamatsiko bulldog yo uyu muntu yice akavuga bulldog munda abakurikirana na hafu muziki bitaho gaturiya ni bad boy iyo wanya abantu bagufata gutyo byakira gute bro ibyo ngibyo ni no kubeshya ubu ngubasigaye banyu tuwa amahoro WG eh ubusigaye uwa amahoro yeah warakuza amahoro ara yarakuze ubwe birabyose abari kwisa byaruje barubuje nabaramaraso yabo y'ubwana okay hari indirimbo wakoze iragutungura nawe ubwa uravuga ati wawe indirimbo irantunguye mu buryo bwiza cyabo bisimbizi iyo yagutunguye n'indirimbo wakoze nawe ukavuga ati hano nditunguye se yarero nk'indirimbo zanje nkunda cyane ntago aba ari indirimbo agabari indirimbo abantu bakunze cyane cyangwa bazi cyane ariko hari nk'igihe keretse ngo kubise nk'ankuza nka kataloge indirimbo wenda sanje nkunda cyane ya mbere agari ya mbere ntabwo nabasha kugira ngo ni ya mbere dutonde tuvuze imwe okay imwe hari oya ariko ngo yereze nk'eshanu hari indirimbo bita yibayita bihoye iki ya kubera iki umva ema ujanze kunza ufite impamvu ari iri muzukunda cyane iyo story kuni barabayeho hari gihe hari ku munsi hari hafi yo hari muri mwezi Ramadan uyandika oya hafi ngo igitekerezo kinzama okay mujene bita Amajido Black aramaze iminsi baramufunze okay noneho bamufunguye ubwo mukwa baramufunze ntago se ntago yigeze avuga ngo ngiye kujya kumusura ngo birampangayikishije yaravuze ati iryo bandi ibintu ryizanditse muri za byikureme ahandi ari bamere baba bafite agahinda umwana wanjye se mwamugezeho mwagiye kumusura ndumva niba twaragiye kumusura rimwe wundi avuyeyo baraduhamagara tuze gusangira ifutari na ibura nari nshuti na famiye yabo tukiri abajene ariko n'ubu nari biya majini nshuti yanjye tugiye kurya amafutari rero ku nuza duhita duhura na muzehe ubwa maji bamufunguye muzehe aje kwifatira ifutari amubonye ari niwe rwago duhe byabandi byabandi ryatashye ahubwo ati noneho ngo ubusabaririra imbere yitwa ngukira yarasanzwe bavize ko ari umuhanzi ahubwo noneho ngo ubusabaririra imbere ngo ko bagufunze akabakurekuye ngo noneho ngo uzabaririra imbere akahera uzabwira ngo noneho ngo bihoye iki niwe naryumvanye bwa mbere umusaza okay mitavuga ashaka gantu bihoye ikibundi reka nkakoremo noneho ngiye ntago nabijyanye muri sanse ko barafunze umuvandimwe navuze tubundi abatunanije mu buzima bihoye ko nubundi nta cyahinda wari ufite uri kukunaniza se mwe minsi ibyo ngibyo twabiciyeho byose twabivuze bari bahari iyo umaze kugira igihe cyo gusora indirimbo ikajya hanze kuri airwaves nukuvuga ngo ibufite ubutumwa ushaka gutanga haba hari ibyo ushaka kuvuga urumva icyo gihe niba nshaka kuvuga ngo bihoye iki nabaga mvuga ku bantu bose abavuga ngo bariya nibirara bariya niki n'ikinjya abajya muri campaign zo kurwanya abantu urumva nyine niba bavuga bihoye iki ko nubundi ibintu bimeze gutya na gutya n'akize nta uyikura ku muvandi nkwishyira muri rusange iyo nimwe okay hari indirimbo bita Zera TV okay Zera TV ni num type bita fazo ayikoze ari ariyo bita kudeta nayo nabo bita bakti wayikoze
Bakti. Ako DJ B. Na inje zao ni Bakti. DJ B. Ariko yikora twa baga turi kumwe na Bakti njewe na DJ B na Bakti. Okay. Ukudeta Zera TV nta Zera TV ntago nsobanuriye impamvu. Zera TV nta mpamvu irenze nuko nyine ari ngihe ugira nyine indirimbo yawe. Vibe ikuzamo ukavuga ebana. Ari nk'ukuntu nshobora no kwandika indirimbo. Yo nshobora kwandika indirimbo nisaha ebyiri bitewe nuko mood ndimo nshobora kwandika indirimbo mu minota 30 nshobora kwandika indirimbo iminsi ibiri nshobora ubwo iminsi ibiri nubwo ngo nanditse yara numva ntago nacitse intege ubwo nubwo ngo indirimbo nta nubwo uri muri vibe yayo urumva none iyo bigeze kuri ako kanya ko kuvuga ngo nso yo Zera TV ni nk'indirimbo uri kwandika kwandika kandika kumva eh bantu turi kuza ku buryo byoroshye kandi byoroshye cyane urumva ni ndirimbo nkunda abantu batanazi cyane itarane na promotion cyane ariko kenshi nko mu ma concert gye ndayiririmba ya urayikunda wowe indi ni kudeta eh kudeta ntantuza nabihoye iki kubera iki kudeta ari ndi biti sinabantu banzu ngira kudeta sha wangenda nase kudeta we nabaye hit Ah, nta ni nziza gere yari indirimbo yo y'abahungu y'abahungu yeah ukiri umujene by'abajene nyine yeah indi ni sinabantu indi twi sinabantu zindi se ni ubwo ngiye kuvuga izindi naje ndamvuga iza mbere za umuntu w'imeruka za impfubyo ko ni indirimbo ubutarakoze expecting ako zikugeza ahantu runaka kuko giye nkora indirimbo igaca kuri FM sinigeze njya kujyana kuri FM sinigeze mba nzi ngo iyo ndirimbo bizagenda gutya na gutya okay uvuga ngo ni umugisha waje ukangwira ku buryo ntarazi rwose kuko nayo naranacitse n'intege ukora iya mbere amenyeke iya mbere mon frère giye nakoze indirimbo nyinshi mbere yuko nkora iriya umunsi imperuka ahubwo asaburira wagiye gukora umunsi imperuka umaze gukora zinge WG zari nyinshi cyane zaranze kugenda eh zaranze kugenda nese byagenze bite kujya mu munsi w'imero kigenda urumva natangiye music gukora music muri kujya ariko muri stoku bikoze imiziki guhera muri 2006 okay hanyuma 2006 njyageza gukora imiziki muri za TFP dukora n'icyo gihe na Fireman no bita JC biranga njya mu yindi crew tukajya dukoreraho bita kwa Kamiro biranga ubwo none nari ngeze mu gihe ngo JC mwakoranye zingahe twakoranya nk'ebyiri cyangwa ubona biranze ya hari kumva twari tukira abana twiga mu high school na munaturanye hari ikanombe ntabwo umuntu aba gafite n'umwanya wa promotion ariko nubundi byabaga ari ibintu by'ubwana n'imirongo ujya mu yindi crew n'iki byose njya no mu yindi crew nabwo nago buri aba macu aburiye rega imana iguhera ibintu imana iguha ibintu mu gihe cyabyo paka 2 kangahe paka 2008 ubwo urumva byageze 2007 ndahagarika okay iby'imiziki mbanza kujya kwiga kuko nari ngeze mu wa gatandatu w'amashuri yisumbuye okay ditegura ndabikora ndarangiza ubwo ndangije nibwo 2007 irangira 2008 itangira ese nongera nsa nkusubiye muri studio okay ariko kubera ko nari nzi ko namana nize mu ma studio abaho mbere twajyanaga indirimbo ku ma radio bakatu bakaziyanga bakazivuna bakagira gute aya njya gukora nyine kuko gye niganaga na Declic. Okay. Declic yari umproducer hari igikondo iyo mu Gatenga. Munigana. Cyo gye twari tumaze kurangiza. Muvuye ku ishuri nyine. Yeah. Aya njya kumureba gusa ari nko kumusura nyine kuko buri twigana twara nicaranaga ku ntebe imwe. Yeah. Okay. None nkaje njya kumusura bisanzwe. Nk'umujama wawe. Nk'umujama hanije yabagampamagaye akahita mbwira ati kubita muri aka kabiti. Niyongoza kuko bimwe byere by'ubusari butakuva mu bantu muniga wabaye busani. Ubu mazi imyaka 5 cyangwa 10 maze. Wajya kono kona nazimwe. Ndibere mu zindi business ariko amujyana muri studio akahita yongoza. Nyambabona banyandikira ngo nasoya karirimo ngo nyuma y'imyaka 15. Yeah. Okay. Akaruka dashobora kukuva mu. Bigera muri icyo gihe noneho Declic akajya mbwira tugende voye muri studio dukore kuko twese twa turi muri année blanche wa mwaka murangije amasomo murangije amasomo habaga wa année blanche mbere yuko mujya muri kaminuza 2008 ubwo ari umwaka wo kwicara ehe ubwo urumva nta kindi abaga afite cyo gukora tujya muri studio niga muri studio tugakora nyine n'iki byoze niwe muntu wampushingaga cyane ko randika indirimbo akira beat andika indirimbo amereza na beat y'umunsi w'imperuka andika indirimbo ndayandika
bitakurimo ndaye recording oya byabaga urumva we nyine uvuga utireka mbikore tuko ni ji yanjye oya ntabaga mbyishimiye kubera ko nta kindi kintu ufite uri gukora mushikiye uri muri ane blanche nta kindi kintu gihari ukora nyine ibyo ufite gukora ugushimishije urumva niba hari ubundi gabuza muri studio kwa ngo iki kigoma kirarenze ah naye naye akabwira to ni giye ubadeka ya akabwira ta de gararenze bado cyo bigaherera ngo muri karitse muri hudu kaburi umustari wo kuri studio okay ya anyuma kugeza igihe ubwo ngeraho aya mpunza na ba Paul na Green umunsi meruka ara recordings ndumva narindi muri iyo minsi yo kuyo recordinga cyangwa se nari ntaraye recordinga kuko twahuye dutanya gukora n'ubundi ni ibintu bya crew okay hanyuma amaze ku recording iminsi y'imperuka nibwo Paxson yaje gufata iyo ndirimbo yahanyuze nyine naciye ku ga studio Paxson ngira nawe ni umuntu ukunda w'imihanda guca ku du studio akumva ibiriye nibwo yavugiye niganye ne declic amwumvisha ndirimbo nabwo ati zini zo muzi ndirimbo afite hano hariho yingiye bakarambwire ndirimbo ni nziza ndayijyana kuyikina okay bakaramubwira ati ntago iyi masterinze ariko rike amubwiye tuongera kujya ku recording okay ahandi ku indi studio y'umutipe bitangenzi ngaho bita mu bibare ture recording nanone umutipe adufasha mastering yayo okay hanyuma noneho pack dikumenya ari bwo yihereye pack pack ajya kumurati yandirimo noneho yarangiye ya noneho pack amaze kuyakira arayikina ikinye rwose sinkubeshye nanje nayumvishe ebana ndikwigendera gutya nkataka tamukiritsi kumva kabaye ci hafi yo kwa murokore numva indirimbo irimira kubita avuga ari kuri ya nikiye okay ari maze ari mu muri FM kabisa cyane okay bana ndahagararaho kwa murokore ndayumva pakirangiye numva n'ubukomantere ashyizeho ariko narirwa kuba nabwira abantu ngiye ndire kandi yaje bari kwita bankatira abantu bawije kutuka agati wa murezi murezi ucaho afite inzara nkiri ya ndashobora dikomereza gojya gushaka abahungu ebantu tababwira uski dirimbo yaciye kuri FM abadega barambwira ubwo kabaye nyine bamamaye uko byatangira bitangira gutyo izo ngizo rero zo ntago wenda nazishyiramo cyane ndakubwiye nawe jezo nkubwiye ntaza ngo zarantunguye ariko nizo ndi ni zukunda cyane ya aho ni sawa n'ubundi nakubwiye turi kugana ku musozo reka nsoreze kuri ibi ngibi hari igihe wigeze kugeramo abarapazi banyura mu bintu bitandukanye wisanga warugiye navuga ngo warugiye mu buryo umwe cyangwa ubundi wisanga mu bishuko cyase wisanga mu buzima bwa uyu munsi Bulldog to tuvuga izindi nkuru cyase yarangiritse mu buryo umwe cyangwa ubundi uriya gose navugikira wanda umuntu abara wivuyanzeho cyane eh bana byadaha byo ni byinshi buriye bishuka imana cyangwa ibigerageza imana baracishije mu muntu hano muri ino mihanda nyine tuba tucamo cyane buriya abahungu cyangwa abahanzi muri gurutya nyine kiri muri prime yanyu mu wamuhora mugenda ushaka ahantu hari vibe ahantu nyine ibintu byose byabera urumva umuntu aba yaraciye mu bintu byinshi njyewe nago navuga ngo ikingiki mana yaciye mu bigare biri umva biri rough bya hatari okay bishobora kuba naraburiye mu buzima cyangwa se gusa sinjya kuvuga ngo runaka na runaka haba muri violence haba muri drugs muri drugs haba muri mu maputa n'ibindi byinshi bitandukanye ariko igiye nyine kiragera imana ikagucira umurongo wawe n'iki byose kuko imana akagenda kura buhoro buhoro uretse imana ibyo ngibyo biterwa giye kenshi n'intuza n'imyaka nakubwiye yeah yo hari imyaka ugera ukagomba kuvuga ati ngiye iki ngiki ngomba kugikora mbishyize ku ruhande system yange iki ngiki ngikuye muri system yange iki ngikuye muri system ntago ibintu byose wabikuriramo icyarimwe okay ariko ni birashoboka ko wajyubuga ati giye aka kantu ngenda bona karagomba kujya ku Rwanda ariko buri kintu kigora cyane cyangwa cyangiza abantu baba urubyiruko muri rusange baba ba rappers kuko ibyo bintu akenshi bakubaje n'abakiri batoya kintu biti kigare kandi kiragoye nyakuba wagicika natwe gutya baba vieto watukigira ariko
habari igitsure cya hirya no hino aha kanaye muhungu atunasanga ya ingute yabayikozeho cyangwa se ibana minervale zabuze nabirira kubera ko ikigare cy'umuntu mukuru gitandukanye n'icy'umujene umujene abayumva kuko nta responsibility ya ubuzima butangiye kuzamo responsibility hagenda hazamo akantu ko guhindura umujene ashobora kwirinda ikigare kibi certo ababa mu muziki ubwo ndeke no kuvuga hip hop gusa urerega ya ikigare kibi akirinda ariko akirinda gute se aramaze kukijyamo kuko twabonye ko uburyo bwo kukijyamo ubwo bururushye ikigare mudakora na business nta kintu cyo kimaze yeah ikigare mukora na business icyo na kundi wagikwepa nyine ni business niho washyize wa stock inzi ntuza imitungo yawe cyangwa se ubwenge bwawe cyangwa se career yawe niba ari ibyo bigare mugenda na birashoboka ariko niba biri ibigare biri out of the business ibyo bigare byo biba biri dead cyane birica okay kuko kigare kiri out of the business uji spending amo ntago kikwinjiriza yeah gitamo umwanya cyangwa ukaba wagitamo ibice reka nkoresha urugero kugira ngo ni nacyo cyanyuma njye kukwaza twitahire reka nkoresha urugero ni nka ryari wibuka wa ikigare cyagutaye muri tenka avuga utanoho n'ubuzima nari kubura cyase byari kwa byagenza ukundi urugero dukoresha urugero kujya no mujene uyu munsi uri mu kigare cyangwa se ubona ikigare kimwototera abe yumva ko bulldog arahana yageze arabisimbuka hari habaye iki ikigare cyane muri hahandi uravuze uti n'ubuzima bwashoraga kuba na ubuvuzi ahubwo ninge washyiraga ibigare muri tenka umujura mukurusha igare ninge wabishyiraga muri tenka ahubwo wenda akantu keza ngira imana yampaye ni ukumenya kongera kwitekerezaho nshobora gukora akantu nkabimenya ko naraburije nkafata umwanya wo kujya kwiyigaho nkandikatira nawe nshobora kwikatira nkumva mfite oya uri mu cyumba naba ndi mu cyumba naba ndi hose nkavuga ariko mana yanjye none uko ujye unkiza amabara iringi none uzari hanagura gute nk'icyo gihe hari habaye iki ubwo uheruka kwitekereza ibyo ngibyo bibaho kenshi ntabwo naba ngiye nko kwicuriza imbere y'abantu naba ndi gusaba kana gangster yicuza bibaho bibaho bibabyaragiye bibaho so hagati aho ngaho dusoza album yawe na Riderman yamaze kugera hanze yo bayibonye video watubwiye bitaramo birahari wowe wenyine rero wewe nyine muri ziriya njyana za hardcore abantu bose babibuka ati Double G yabagarutse muri hardcore wenyine hardcore irimo jewe n'ubundi ariko nyibamo njyenyine nkora chemotherapy nayikoze njyenyine chemotherapy ari nini chemotherapy nayikoze njyenyine usibye Code Boy and the Green na ntoza hariya album yari nini na ariko iyo ngiyo ntekereza kuzashyira hanze mu gihe kiri imbere impeshyi 15 iriho yitwa impeshyi 15 kwisunkangamo kubera iki impeshyi 15 icyo gihe uzabidusobanurira cyangwa 15 over inarenga maze nyine umaze mu muziki okay impeshyi namaze ndi kuri urumva ndi guca muri ubwo butayu hariho n'aba collaborations nyinshi kuko hariho abajene b'iki gihe hariho abaririmbyikazi abenshi nashyizeho dayari n'abajene b'iki gihe nawe udatekereza yuko nijya hanze abantu bazayikunda ni sawa nta kitwaye ni nziza ni vuba ko bimeze kose ni muri uno mwaka kuko hari mbere yayo ariko ngomba kubanza kubahereza ka mixtape gatoya navuga ufite akantu k'aka mixtape yakagomba kuza mu gihe kitarenze nk'ukwezi n'igice amahitamo yawe namwe okay so ngayo nguko rero ngira ngo Bulldog arababwiye afite mixtape agomba kuduha afite album agomba kuduha urumva bikorwa ni byinshi hari album iri hanze na Riderman ugende uyirebe wumve indirimbo ziriho uryoherwe twe ntago iki kiganiro twavuga ngo kirarangiye cyase turagisoje ahubwo turasubitse kubera ko tugikoze bwakwira bugacya Double G ni Caribe ni time urumva ko iki kiganiro ntago twavuga ngo tugihagarikira ahangaha ahubwo reka tugisubikira ahangaha tuzasubukura ubutaha bro